nararwanye muri make ubu se wowe ugira imbaraga yaka eh ubona njye nakunesha ko ubu ugira imbaraga zo gukubita umuntu wowe ubwo se nago nakujidura wewe kongira imbaraga ari ukimusuzugura umwana nibyo nabwiye aba ufite umugabo se ahubwo wowe urashaka ko mu mapase se urashaka ko mundangira bose shawa zantsuye shayiwa kansura kuwe kuri geto okay nagusubije ndumukobwa rumuko nta mwana ufite oya wose ubwo ko mbona nawe utari umwana urateganya kuzashaka ryari yewe se ndagutegereje ngewe akamwana karara ye akamwana oji ni we ntegereje nawe jawe rwase shabyari byo turabasuje tubaye ikaze mwese mukomeje kugenda ibiganiro bya Ange TV show reka nongere mbahe ikaze mwese mukomeje kudukurikirana muri mu bice bijye bitandukanye by'igihugu hanyuma rero reka tuza bari mu majyepfo amajyaruguru irasirazuba ndetse n'ibengera bwaryo ntabwo twakibakirwa n'abari mu mujyi wa Kigali of course ni Ange nk'isanzwe rero nkabangarutse nari ngenyine hari abantu bari bamaze iminsi baseka iri prank mperutse gukora ariko mba nzanye nabahereza amabanga menshi cyane ntabwo nzigera mbatenguha trust me ndabwiye ati trust me nkuko muri kubibona rero ntabwo ndi njyenyine kuri kamera za Ange TV show ndi kumwe na Yakamwana as I told you Yakamwana ni umuntu wanjye kuva kera Yakamwana bimeze bite kumera cyane Ange we marayika umeze ute na mahoro umeze neza turashimira iminsi yaka tanjye bibwira abantu nyine cyangwa barakoze ni baranzi nge bakimbona gusa baranzi ntabwo nakurirwa ni ndi bibwira uje kutwirata hose ngo ubatsizine oya ntabwo naje kwirata nta nubwo naje kwiyamamaza waje mu biki naje kuganira kuganiriza kuganira n'abari bose bari kudukurikiranye bari kutwumva iminsi myinshi long time long time amakuru iminsi amakuru ni meza cyane umwaka turawusoje turawusoje noheli seje bundi neje bundi noheli neje bundi hari abavuye mu mubiri ariko twebwe imana iracyaturinze ariko haracyari iminsi da neje wasitara ukumva ngo uracomotse oya reka twize nago wizera imana se oya ikizere cyo ndagifite ko kubona ngejeje magingo aya none no kubera nyagasani harabatari kuri uyu mwaka ejo bundi nari mvuye Remera haba impanuka impanuka y'imodoka igonga abantu bapfa abantu bane bagiye batariye ku bunane batariye no kuri wararebaga ariko twebwe iyi mihanda tuyihoramo ariko kubera imana turacyariho turahumeka so umuntu wese ugihumeka rero ni ugushimira nyagasani ugushimira imana cyane kwihanganisha n'abari mu bitaro seyashi abari mu bitaro abatameze neza ab'ubuzima butameze neza nibihangane ejo bizagenda neza ndetse n'ababuze abawo abantu sinzi impamvu mu mpera z'umwaka abantu bakunda kwitaba imana cyane sinzi anje makuru yawe se makuru ni meza cyane meze neza cyane malayika ufite akazina keza Ange witeranwa n'umukobwa wa his excellence urabizi nawe njya numva ngo hari umukobwa wa nyakubahwa bita Angel Ange Kagame Ange mwese kuri warangiza izina ndaryubaha ntabwo njya nkunda kurivuga vuga kubera iki vuga Ange nawe buriya hari ibidakinishwa buriya hari abantu njya mbona rwose akajya aho ngaho yivugishwa his excellence amuvuga mu zina rye burangiye rira zina ibanda ryubaha ndanaritinya buryo ba umuntu ubunamutinya nabongeje wundi va Valentina yaravuze kuri Ange Kagame avuga garashika kazamugurira imodoka ni uburenganzira bwe ariko ikibi gusa ni ukurengera uretse kuri iryo zina gusa ngewe mu kanwa kanjye rwose ndaryubaha buriya muba ukuzi umwana yubaha se buriya iyo wubaha so ubunamutinya gusa reba iyo se atashye mu rugo mukumva gusa ngo papa araje ebana mwese muhitamo mutinya ariko n'ubundi ni wo kubahwa tuzanamutora twongere tumutore cyane kuko n'umubyeyi usibye no kuba ari perezida wacu ni umubyeyi wacu hanyuma se amakuru y'iminsi amakuru y'imihanda bimeze bite amakuru ni meza njye rwose ubundi gusaba imana
mbabare rwose ubunane nzaburyeho oya uzaburya uzaburya ugomba kugira kwizera yaka nubwo nabura ariko nkageza kuyo tariki harya gahunda yo gusavinga we nabwo igikureba nabwo igikureba like nje nsavinga mu gifu nabwo savinga mu gifu n'ubwo nabonye amafaranga nago wajya gusavinga amafaranga oya amafaranga kuyasavinga nukuba ufite icyo ukora ufite akazi kaguhemba amafaranga ukagira niyo gahunda yo gusavinga naho twega amafaranga yacu ni tombora sometime ngiye nyabona ari uko ari umuntu ndemeye ni time nabonye nka karaka ka shuti sinema runaka cyangwa se comedy runaka ariko nabwo ntago neganye sinema buri munsi ko ari gihe nazo zibura abashoramari babuze uracyakunda guhaguruka mu biganiro se ndabyibuka mbere dukorana nabizi ko ndi mu bantu ba mbere bakoranye ibiganiro nawe urabyibuka iyo ari ngombwa ndahaguruka urahaguruka ukagenda yaka narwanye nawe nuko nshobora gusoza ikiganiro nicaye ariko bibaye ngombwa nge ndahaguruka nkagenda kuko hano nagomba mfunzwe ntago ndi mabusu hano ejo bundi ko nafunzwe se kwaruko nagize amahirwe bakandikura ariko hariya niho ubufunguro nabwo bafunze imbere ya kamwe nabonye warakoze waravuze ngo warumaze iminsi umeze neza none ubu wumva wakora ibintu ukajya ugasubira muri gereza ya kuvuga kuriya ni ukuvuga gusa kugira ngo abantu gusa bamwenyure ariko icyo nzi cyo ntawakwifuza gufungwa nta n'uwifuza hariya wari wakoze iki buriya buhariya nari nagiranye ikibazo n'umuntu naziraga icyaha cyo gukubita no gukomeretsa nararwanye muri make ubu se wowe ugira imbaraga yaka ubona njye nakunesha ubu ugira imbaraga zo gukubita umuntu wowe ubwo se wowe ntabwo nakujidura wewe kongira imbaraga ariko ukimusuzugura umwana nibyo nabwiye aba iyo nyamwe n'abantu hari ukuntu wakubise umukobwa ariko wifatiye umukobwa pe uretse n'umukobwa umukobwa wese ntiyagukubita nyine kigaragara nyine umukobwa yagukubita niyo mpamvu mubwiye ngo ntiyagukubita njyewe uwo ari we wese mbanzina nababwiye uzaza nabi nzamurasa ibintu byo kujya kurasana wapi nzakurasa uyu hari igihe umuntu aza akakwereka yuko akurusha agatuza afite agatuza kanini ugasanga umuntu ari kurata agatuza nk'aho katanyura mu isasu rya mashini gani uretse n'irya mashini gani na pisto yonyine yakwica ugira imbunda se hari n'abantu rero numva bihara ngo njyewe ngo buriya ngo ndi umudemobe ngo nakoreshaga ngo za morotiye ngo mashini gani icyo nakubwira cyo na pisto yakwica urayigira se wowe ugira pisto ntayo mfite ariko wazigize kera ukiri umusirikare ese ubundi uracyari umusirikare oya ese ubu turi kumwe hano uri kubona hari n'ifomo nambaye nawe uri kubaza ibyo ureba koko ahubwo ndi kubona wambaye ariko ndi nawe kuko wa mugani igisirikare ukivamo ntikikuvamo na n'ubu isaha n'isaha bamubwiye ngo nsubire ku kazi najye ku kazi kandi ngakora ntabwo wansiga ntabwo wansiga ntabwo nagusiga ntabwo wansiga ni ukwiruka se hari kurose tuba turimo umukobwa ara ntanijya mbona udatuma mvuga byinshi wa mukobwa usamahani kabisa samahani kidogo udatuma mvuga byinshi hanyuma rero yaka mu isi ishize cyangwa se ubwo duherukana wari wakoze ubukwe na keza burabukwe ubundi oya burabukwe reka nkubaze burabukwe ubundi kuki mutanyishije kari mu mateka ya kera rwose uya nyine mbwira burabukwe kubera iki mutanyishije ntabwo ari ryo babaririmbiye imbere ariko sha mwaratwitse burabwa ari ubukwe bw'igihuha none bisobanuye cyari igihuha ubungubu gusa ndashimira keza ubu ari kumwe n'umugabo we baranibarutse barabasuye n'umwana we ubu bagutwaye umugore ureba kabone n'ubwo yaba ari imikino kuko ubu bagutwaye umugore ureba nawe rero mama nawe nta by'i Kigali none se mbona uciriritse nawe bagutwara yego mwarakinanaga ariko nanone nyine yari akitingi ariko ntabwo yari umugore wanjye exact none se kuki bamugutwaye ntabwo bamunwaye ntabwo yari uwanjye ntabwo wari kumutereta se buriya twahuriraga muri sinema ntabwo yari umugore wanjye uretse gusa ko
twabanaga kuri abantu bazi ko ari umugore wanjye ariko ko ari kwakitinga muri sinema murangije mukora ubukwe mubeshya abanyarwanda birarangira musaba n'imbabazi twarababeshye rwose twarababeshye ntabangariye kandi niwe uri kubivuga kandi niwe wabudukoresheje njyewe na urambe oya ntabwo nari mbaye nari ndi ku ruhande uri ku ruhande nari nahuriye nk'abandi bose ni mfatanyacyaha kwica umuntu uhagaze uri kureba wari nzi ko ngiye biririyo wari ni mfatanyacyaha rero buriya kureba mbona ngo mwakoze ubukwe da ndumirwa bibaye ikibazo gikomeye nawe wabigendamo kuko wari hari twabeshye abanyarwanda hari nawe kwanza wari unabizi ujye utabisobanurira abanyarwanda njyewe ndarengana nari naragiye umva njyewe nabonye mukora ubukwe ndahurura nanjye nje kureba nsanga ni yakawakoze ubukwe mfatanya cyane ndavuga ati se mana yanjye nari nzi ko ari ibyanyabye ngiye kubona mbona keza ngo yakoze ubukwe ndavuga ni yaka ufite umugabo usa ahubwo wowe urashaka ko mu mapase se urashaka ko mundangira bose shawa zansuye shayi wanjye kwansura kuri geto ufite iki wawe se twabura icyo ufata hari agafuka k'umuceri hari aka kawunga amavuta arahari ugateka tukirira njye nawe uteka ibishyimbo n'akawunga tukirira njye ntabwo ndya ibishyimbo ntabwo urya ibishyimbo ufite akaboga cyangwa ntabwo ufite buriya rero abantu mwivugisha ngo ntabwo mujya murya ibishyimbo haryoha inzara aba buriya muzi ko ibishyimbo buriya ibishyimbo buriya ugeze ahantu bita ikinshasa ibishyimbo birahenda kurusha inyama ariko abantu binaha ngo ntibarye ibishyimbo buzi ko inyama cyangwa ko gafi gafite intungamubiri kurusha ibishyimbo ibishyimbo ni ntabwo buriya njye nanakubwire urugo rutarimo ibishyimbo ntirubemo kawunga kavuga ngo uzahangwa ngo amashu ngo dodo ngo dusambaza ngo akanutse k'inyama zero noneho urugo rurimo abana bashoboye kurya abana bafite nk'imyaka 12-15 bari abana baba bageze mu gihe cyo kurya ibishyimbo bigomba kuba biri hafi aho umwana akarya agahaha twagiye hanyuma se mabuja wawe asi yamuherwa kuvugana mabuja turavugana buri munsi n'ejo bundi twaravuganye yaragucurishije se cyane ejo bundi twaravuganye ejo cyangwa ejo bundi ashobora no kuza akagutwara muri uyu mwaka aje kugusura ntago azaza kuntwara azaza aje gusura ubundi asubire United States ariko ikigaragaramo kumbuye pe oya mabuja ndamukumbuye cyane buriya niyo mvuganye nawe kuri telefone nkumva akajwi ka mabuja numva nduhutse rwose ku mutima bose wasi yase mwaravuganye nawe muraziranye oya ntabwo turavugana uretse ko mubona gusa ntabwo kuki tutajya wifuza kumuvugisha kandi ari bose wa mabuja wawe mbaye n'itayimu ntabwo aba ahari kuko mvugana na mabuja adahari kandi urabyifuza yesu ofu ubona sasi atara adafite umugabo we mwiza adafite umugabo mwiza umugabo mwiza ushatse kuvuga ubwo n'umeze ute ni uriya nyine ndi kukubwira abagabo bose ni beza nawe uri mwiza abagabo bose ni beza nawe uri mwiza nawe uri icyuki umugabo mwiza ashingiye ku ki umugabo mwiza nyine niwe mumajije nyine uvuze ngo mabuja ngo afite umugabo mwiza nyine mbwira uburyo ari mwiza ahubwo se ntabwo njye nabona kuvuga ngo ndefinise ubwiza bwe ni uko nyine ubona yuko ntari ibiryo nk'uko nawe uri mwiza nk'uko nuri ari mwiza exactly uzi ko ari mwiza rero nasiya babana buri munsi niwe uzi ko ari mwiza nawe hari umuntu uzi ko ari mwiza kumubona ku shusho cyangwa kuri tayo ukavuga ngo ni mwiza ariko ntuzi imico ye ntuzi uburyo abanye n'abandi asiye ubana nawe abakobwa bibeshya cyane ku basore beza inyuma nta kintu biba bivuze icyiza ni uko aba afite uretse n'abasore n'abagore ushobora kubona umukobwa rwose nkanjye ndangazwa n'ikibuno murabizi kubona umukobwa rwose afite ikibuno kimeze neza afite za sayizi nyine ariko umutima ari ntaho ejo bundi mperuka kubona akantu mbona layikiye nk'ubu urabona ko uteye neza rwose ufite ikibuno kimeze neza ariko buriya wasanga ku mutima barabirendutse uri umukomando reka njye ngira umutima mwiza ndagerageza reka niyo kwivuga ibigwi ko nta muntu ujya wivuga ibigwi hanyuma turi kugana ku musozi w'ikiganiro cyacu ibibazo bitatu nshaka kukubaza
baza ntari biri bose yakamwana arateganya gushaka umugore ryari biririyo kandi ntago mbizi byo gutwika kuberiki ntago mbizi sinzi igihe ko sinzi igihe nzabonera amafaranga amafaranga niyo ashaka umugore muri iki gihe tugezemo amafaranga niyo ashaka umugore muri iki gihe tugezemo udafite amafaranga ntago uterete wa mugani wanjye kwigendera manager wanjye Vidi Frank ntago yarafite n'indirimbo bivugagamo ngo niba udafite amafaranga reka gutereta kandi nasanze ariko bimeze muri iki gihe reka tunakomeze twihanganishe umuryango wa Vidi Frank rwose nkwihanganisha yakaho ko nawe yari boss wawe of course yari umuntu mwiza Vidi ntabwo twakwirwa tumugarukaho cyane ahubwo gusa nagira iruhuko ridashira twagiranye ibihe byiza twabanye muri covid tubanye igihe kirekire mu gihe kitari kimeze neza turya rimwe ku munsi turabana kugeza igihe aviriye mu mubiri ariko gusa icyo navuga gusa umuryango wa Vidi Frank n'umudamu uba Canada rwose mukomeze kwihangana nta kundi ni ubuzima nyine ducamo isi ndi kwimera hanyuma rero mbaza ese harya uri umudamu uri umufiyemere bimeze bite urabona ndi iki nana ndi ndikubona usa n'umuntu ndikubona uri umukobwa none se uri umudamu tubwire niba uri n'umumama tubimenye cyangwa se niba uri n'umufiyemere njyewe n'umukobwa buriya nifuza kuzashaka umukobwa warabyariye iwabo kuki ushaka si uwabyariye iwabo wabyariye iwabo niwe ubuze ubwenge ushatse kuba ko abakobwa nta bwenge tuzi oya murabufite ariko umukobwa buriya wabyayeho aba yarahuye n'ubuzima aba yarahuye n'ubuzima abazi ibipfa n'ibikira ok nagusubije ndi umukobwa uri umukobwa nta mwana ufite oya ubuse ubwo uko mbona nawe utari umwana wowe urateganya kuzashaka ryari njyewe se ndagutegereje njyewe akamwana akarara njyewe akamwana oji niwe ntegereje nawe jawe rwose sha byari ibyo ariko ntabwo wanyiteza oya ntabwo ari ntabwo nakwiteza ahubwo ndi kubona rwose revuriho revuriho rwose ntabwo ari iyanjye irevo se urabona irevo ndiho niyi nose njye nakwemeye nyine revo uri ku rwego njye ntabwo ndagera wowe watangiye ikiganiro twibwirira ngo umukobwa ntabwo umurebera ku nyuma ntabwo umurebera ku cyiza n'umutima we njyewe niba nagukunze ikibazo kiri hehe ese mbaye mfite amafaranga ntakubwira ati yaka reka njyenge ni umugabo we n'utubane waza cyangwa ntabwo waza nubwo waba uri umukecuru naza nubwo waba ungana na mama upfa kuba ufite amafaranga gusa kuko niyo nabuze ngewe nguhereze bwo abantu hageze nk'umumama ugukunda muri kometa twanditse ubwo ibana umumama ufite amafaranga rwose akambabarira akankunda mana yanjye noneho by'umwihariko ari nk'umudiyasipora nubwo cyaba ari igikecuru apfa kuba ari ikidiyasipora nanjye nkajya kurya ayo madorari uri muri ba basore nawe baba bategereje abadiyasipora bategereje abadiyasipora shanjye baranyanze sha uzi wamu nubwo yaba ashaje gute apfa kubazanya ayo madorari kabisa utegereje noneho umudiyasipora ubya ntabwo hari uwo wigeze ubona se cyangwa ntabwo ntegereje umudiyasipora kuko sinzi niyo azava nta n'uwo mfitanye nawe gahunda ariko paragisida muguyeho kabisa namusamira hejuru ubwo se mugeze mu rugo ugasanga ntabwo abyara umukecuru ni umuntu waba usanze atabyara se hari icyo bintwaye ikibazo ni ifaranga wowe njyewe ni amafaranga kubyara njyewe reka kuri njye nta n'ubwo ari ngombwa kubyara se ubundi umwana amaze iki uzafata umwana umujyane hariya mu isoko nyabugogo urebe ko hari uguha n'igihumbi ntabwo umugore ari kumwana n'umugisha kubera iki se ubwo buzima waba ubayemo uramutse ubyara ariko njyewe ubuzima njyewe ndimo njyewe njye kwikubitaho undi muntu usanga bari kubyara umwana wo kuba mayibobo
umwana azarihira miti wero umwana nazajyana ku ishuri nukuvanga umusaraba waba ari okay ikibazo cyanjye cyanyuma none uramutse ubyaranye n'umukobwa mwakondanaga uravuze ngo ubye umwana wapi akakubwira ati ngewe wanteyinda kandi waba ari ugasanga mwarabonanye yaka niki wakora cyangwa se wende ushobora kwihakana umwana cyangwa se ntunamwihakane byaterwa bibaye ngombwa ko uwo mwana wisanga ari wowe muri kumurera wabigenze ute ko nkuzi nawe wazaje kurya ubundi ngiye none se bamujugunya ntago namujugunya ukagenda ukamusiga bimeze ntago namujugunya wabigenze ute eba namurera ko byagenda kose nasaba n'ubufasha mfite famiye mfite n'inshuti ntago namujugunya ntago wamujugunya ariko byaba ari impanuka yabaje ntabishakaga byaba ari accident kabisa okay hanyuma rero niki kintu usoza ubwira abantu bari dukurikiye kuri Ange TV show kuri Ange TV show akora cyo nababwira gusaba kore subscribe kandi basupportinge Ange TV show kugira ngo nawe azamuke agira hagera kandi nagira hagera twese ni inyungu kuri twese muri rusange asansa okay niki kindira noho wababwira niki bagira inama cyangwa se experience y'ubuzima wasangiza abantu ngewe gusa na experience gusa icyo nababwira gusa mbifurije ntuhere nziza numwe akamushya muhere kukurabona biri hafi kindi aba diaspora niba muziko muri abafana banjye koko muhundu ebantu mwe muri kunegurira kanoheri na kabonane rwose wanyorereza amadolari 10 wanyorereza 20 ebantu kabisa munkubite kanoheri na kabonane rwose namba ni 0789910304 ebantu mugerageze nanjye kuri noheri nzarya akaboga rwose Okay. Kuri noheri nayo nzarya akavuga mwabavandimwe bazadusohokana of course uramutse yabonye se wantohokana kugusohokana nyine wantwara tukajya gusangira bitwaye iki se kwandinganiza n'ishuka se kandi yaka nyimbe yo bitekereje ndabuka sinagusohokana gusa nago wantohokana gusa ibindi twabitekerezaho nyuma twagezeyo nyine twagiye gusangira twahageze urumva ntago navira mwawanansa muzi Okay, rega bashimire mwese mwakomeje kwicana ikiganiro yari yakabwana. Iyo twabwiye no kuba bimeze yakanagaje tuma mpumeka nagaje tuma nyine nguma hamwe yakarantsetsa mu ndahakandya nka nkicira hasi nkarira bundi yakabundi ibyo nibiki? Asansana. Ibyo nibiki wigize? Eh? Byo guguza usekitesha abantu ibyo nibiki? Oya ahubwo uyu munsi nuko usanze burana narakijijwe aryamenye ko nakiyagakiza. Aha, nabonye watka amafanta ngira ngo ni bya bintu bya byo gutwika ariko. Ya nabibonye. Ubizi cyere ko twakoranaga ni na pe ndi na mitsingi. Aha, mbere ho twaranarwanaga. Ariko ubu ngubu ebana gakiza rwose. Yeah. Kandi mukomeze mutsengere cyite n'abavandimwe cyo nabasaba gusa ni nkunga y'abatsengesho. Sindasubira kuri mitsingire ariko se yakawuze gusenga eh warambwiye warakijijwe kandi ntabwo ujya guse uko uyu muntu akijijwe hari igihe acishamo akanasenga atengera mwana ndebe nahita nemera niba atari ugutwika noneho mva ibyo byoroshye Père et du Fils et du Saint-Esprit amen ngewe ugiye gusengera yaka notre père qui es au ciel que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel donne nous aujourd'hui notre pain de ce jour pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés mais ne nous soumets pas à la tentation mais délivre-nous du mal amen amen none se yaka et du fils et du saint esprit amen yaka hari abantu badukurikiye batazi français kandi uvuze mu gifaransa ikindi iyo ni dawe uri mu ijuru mu gifaransa abayizi ni dawe uri mu ijuru hanyuma se umva there is no comment okay ibyo there is no comment ndashaka kugiye unsengera si nagusengeye wansengeye uvuga gute se ko wavuze muri rusange usengeye dawe uri mu ijuru n'isengesho n'isengesho Yesu Kristo yasigiye abantu bose ni urugero Yesu Kristo yaravuga ati mujye musenga muri ubu urumva rero ntago najya inyuma y'ibyo Jesus yavuze okay urakoze cyane yakagaruka reka mbashimire mwese mukomeje kukena ibiganiro bya TV show nakagaruka yakanuko agenda murakoze cyane